Bihemu. Bihemu, bihemu, niwe ushaka. Mufate aka kanya, hanyuma nkwishyure. Unyishure. Erega nayo arampa, ndakwishyura. Ah, sha, sawa. Ubwo rero ngewe urumva, sawa, ntari ubwo. None se ubwo ushatse kumbwira ko utaramufata? Ubwo uranyambuye, sawa sha, ntari bimwa. Jewe irambwa ntiyancika kanzenye irambwa ngo ni bihemu, nsanzwe mwifatira n'ubundi ndi njyenyine. Mbure mbure amagi, mbure na hehe koko? Ubwo amafaranga ngabure, ariko mwa bagengeye babiri bose, kandi ariko ntari yewe fashe umwe, ariko ndafata ntacyo mfatana na mwana ngaze ngaracika, ariko muracikaga koko, kanze kanze kanze. Nk'imbwa y'iminsi. Tuza, tuza, tuza. Urimwe ibihumbi sha, oya, rimwe ibihumbi, rimwe ibihumbi, rimwe ibihumbi, rimwe ibihumbi. Ubwo umwuka wese uba cyane sha, cyane. Rimwe ibihumbi. Buretse bihemu, nguyu namwiboneye. Bandi yangu. Oya, buretse, oya, buretse, ndayaguha, ndayaguha, ndekura bihemu nguyu. Nabibonye wakoze, nabibonye wakoze, nabibonye, nabibonye wakoze. Mufate cyane umukomeze. Yego, rata. Amafaranga yanjye ari, amafaranga, oya, buretse, amafaranga yanjye ari, oya, buretse utara 32,000, inzoga yanjye, ibine yanjye warashyira abantu. Oya, nta kintu namenye ukuntu kwifasha. Ndamumenya. Bihemu, uyu Uzaba usigaranye n'ikicumi sha. Oya, gira gutya, gira amafaranga yanjye. Reka twumvikane. Oya, nicyo bihemu. Ntacyo wasanga mo sha, reka. Amafaranga yanjye imvuna wa Kuramo. Sha, wimwambura, wimwambura mureke. Wimwambura mureke. Bihemu yankuriyemo inkweto. Wabuze izo kwambara sha. Sha, wimukuramo inkweto sha. Amafaranga yanjye, amafaranga yanjye yoyo, amafaranga yanjye. Ariko sha, n'ubundi ntacyo nariwe n'imbwa pe. Bihemu. Have mercy upon us. Nariwe n'imbwa pe. Mercy. Sha, ntabwo kigoma murazimenyaga, wabonye. Amara tonde sha, tonde turore nimba biri ari ibyawe cyangwa atari ibyawe. Najyana nakajyaga mu misi. Oya, tonde, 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 bagira tonde sha, bagenda gake. Ahubwo se urazi? Ngo sha, tukura akadaga kiragira kiragira. Shaka amazi. Ubundi shaka udasa n'amafaranga ra. Amafaranga hari ubwo agira uko asa. Bashaka amangahe? Aha, shize N'ibi n'ubundi. ngibi byose. Aho ngaho. Ibi ngibi byose bishaka amangahe? Ngize ngo ntabwo wampereza nk'ibihumbi nka 18 mwa. Ibihumbi? 18. 18 byose sha. Kandi reka. Ni inka se ngo nzayikama, ni ikibanza ngo nzacyubakamo? Reka nkubwire kandi ngo Simbona byaracitse. Ah, ah, ntacyo. Ntabwo bicika. Reka nkubwire ngo ndi umugabo nakubera. Ubwo. Ubwo byose hamwe ni 50. Nari nanabibonye ko nta mafaranga Ah, ah. ugira. Ntabwo ari Shaka icyo ngicyo. kugigira. Nkuyemo nyababyeyi. Ega igihungu ko kiriya kintu kinywa mu bimogi. Kwinjiramo rero ukunda umusiporutifu. Aha rero yinjira mu rugo, yinjira ku irembo, itengeje ijipo, ninjira yinjira mu rugo, umugore ntabwo aramenya ibyabaye. Ubwo nagiye rero. None se sha, vuga yuvuze tugire nayo. Noneho ntagupfobera, urabona ko yanashaje. Fata senyisa, andura ya microphone, mbwira nimero. Byose ubwo ngubwo byose hamwe ndakwica 5. Fata senyisa, asigiye kuyabaha kuri phone. Nomero Asigaye. Ubwo ngubwo nyine 1000 ugiye kugikuba kuri phone. Mbwira nimero. Akira, akira, bumenyaga uhitiraga amaso mazima, nanjye ntayibonye twazahura nkayigutanagurizamo. Gerageza. Vuza abandi. Guhaye eshatu. Arebe ko uzanambwira sha. Ah, ibi ngibi nkahita njugunya. Tayari nzajya nanabijana mu isabato. Mitanya yo mitanya, n'ubundi nari ihema ryaho barahemuka cyane.